Yobu igice cya gatatu. Hanyuma y'ibyo Yobu aterura amagambo avuma umunsi yavutseho. Aravuga ati umunsi navutseho urimburanwe n'iryo joro havuzwe ngo mama yasamye inda y'umwana w'umuhungu. Uwo munsi uhinduka umwijima, Imana iri hejuru ye kuwitaho kandi we kumurikirwa n'umucyo. Umwijima n'igicucu cy'urupfu biwigarurire, igicu kiwubarareho, igitera ubwira kabiri cyose kiwutera ubwoba. Iryo joro umwijima w'icuraburindi urifate, rye kunezeranwa n'iminsi y'umwaka, rye kubarirwa mu mubare w'amezi. Ni ukuri iryo joro riba ingumba, rye kumvikanamo ijwi ry'umunezero. Abavuma iminsi bakitegura kubyutsa Lewiyatani barivuma. Inyenyeri zo mu kabwibwi karyo ze kumurika, ritegereza umucyo, rye kuwubona kandi rye kubona gutambika k'umuseke, kuko ritazibye inda ya mama ngo rihishe amaso yanjye umubaba. Ni iki cyatumye napfa nkiri mu nda ya mama simeze umwuka nkivuka? Ni iki cyatumye mama nshyira ku kibero akampa ibere? Iyaba ariko byagenze, ubu mba ndyamye nkaruhuka, mba nsinziriye, niho mba merewe neza, ndi kumwe n'abami n'abategeka bo mu isi biyubakishirije ubuturo. Cyangwa ndi kumwe n'ibikomangoma bifite izahabu byujuje amazu yabo ifeza. Iyaba narabaye nk'inda yavuyemo itazwi simba ndiho, nk'impinja zitigeze kureba umucyo. Aho niho abanyabyaha bareka kurenganywa, aho niho abarushye baruhukira. Aho niho imbohe zibonera amahoro, ntabwo ziba zihumvira ijwi ry'urenganya. Umuto n'umukuru niho bari, kandi umugaragu nahategekerwa na shebuja. Ni iki gituma iha umunyamubabaro umucyo, kandi ufite intimba mu mutima ikamubeshaho? Kuko yifuza urupfu ntarubone, akarucukurira kuruta uko abantu bacukurira izahabu ihishwe. Iyo abonye igituro arishima cyane akanezerwa. Mbese umuntu ubura aho ajya, Imana ikamukubira hamwe n'iki gituma abona umucyo? Kuko kuniha kumbereye ibyo kurya, kandi imiborogo yanjye isukwa nk'amazi. Icyo natinyaga nicyo cyangezeho, kandi cyanteraga ubwoba nicyo cyanjeho. Simfite amahoro, sinuje, kandi singuwe neza, ahubwo ibyago nibyo bintera. Yobu igice cya 4. Maze Elifazi w'umutemani aramubwira ati mbese umuntu yagerageza kuvugana nawe ntiwagira agahinda? Ariko ninde wakwiyumanganya ngo atavuga? Dore wigishaga benshi, kandi wakomezaga amaboko atenebutse. Amagambo yawe yaramiraga uwari ugiye kugwa, kandi yakomezaga amavi asukuma. Ariko none ni wowe byateye, kandi urihebye bikugezeho, nawe uhagaritse umutima. Mbese gukomera kwawe si uko wubaha Imana? Kandi inzira zawe zigororotse si zo ziguhesha ibyiringiro? Ibuka ndakwinginze, ninde wigeze kurimbuka atariho urubanza? Cyangwa hari ubwo umukiranutsi yaciriwe iteka? Nk'uko nabyiboneye, abahinga gukiranirwa bakabiba amahane nibyo basarura. Bicwa n'umwuka w'Imana, kandi barimburwa no guhuha k'umuyaga w'uburakari bwayo. Gutonoma kw'intare n'ijwi ry'intare y'inkazi birahora, n'imikaka y'imigunzu y'intare biravunagurika. Intare ishaje yicwa no kubura umuhigo, kandi ibyana by'intare y'ingore biratata. Nuko hariho ijambo nabwiwe rwihishwa, maze ugutwi kwanjye kwakirwa guhwihwiswa kwaryo. Nibwiraga mbitewe n'iyerekwa rya nijoro, igihe abantu bashyizweyo, maze mfatwa n'ubwoba mpinda umushyitsi, bituma amagufwa yanjye yose akomangana. Maze umwuka amita imbere, umusatsi unyorosoka ku mutwe. Ahagararaho, ariko nyoberwa uko ishusho y'isa, imbere y'amaso yanjye hari ikintu, habaho ituze, maze numva ijwi rivuga ngo mbese umuntu upfa yarusha Imana gukiranuka? Mbese umuntu yarusha umuremyi we kubonera? Dore ntabwo yiringira abagaragu bayo, n'abamarayika bayo ibabonamo amafuti. Nkanswe bo baba mu mazu yubakishijwe urwondo, urufatiro rwayo rukaba rushinzwe mu mukungugu, bameneka nk'uwakandagira inyenzi.
guhera mu gitondo ukageza nimugoroba bararimburwa, bapfa buheriheri ntihagire ubyitaho. Mbese umugozi w'ihema ryabo ni wo wabakuwemo, bapfa bataragira ubwenge.